ushatse gusobanura ububyutse mu magambo ya vocabulaire mu magambo y'ikinyarwanda cyangwa se y'igifaransa bukoresheje alphabet nge numva bidakunda bibishoboka ni ari ibintu bidasobanurwa na dictionnaire ari ibintu bidasobanurwa n'amagambo yacu kuko ububyutse ni Imana nima wadusomeye ijambo ryiza uravuga ngo bose bari hamwe ngo bari mu mwuka gumurira batungura guvuye hehe uvuye mwijuru ubu byutse ni Imana isaturatinga ni Imana iza ni byo byabaye kuri Pentecote n'ururimi rw'umuriro ni impumeko y'Imana ni iryo jwi ni umwuka w'Imana ni ubuzima bw'Imana buza bugatemba muri komunote zacu mu buzima bwacu mu miryango yacu iyo rero ibyo byabaye ni wavuga ngwese ngo ububyutse wenda ngo umuntu yabusobanura ni nk'uko umuntu adashobora gusobanura inzara ushobora gusobanura ngo inzara ni iki ukavuga ngo inzara ngo iyo umaze imisita ryangu babara mu nda oya uzasonze uzabyumva no iyo washonje nibwo umenya definition y'inzara by'ukuri so iyo rero uri mu bubyutse ubwo buzima bw'Imana buza bukaganza ubuzima bwawe bukaganza nicyo jambo nakoresheje ifo ko bisobanuka neza bukaganza no kuvuga nicyo ngiza nkunda iryo jambo saturate ibyo rero biba cyane kubera ko abantu baba barazutse baba ndi barakijijwe baba batakibaho ubuzima bw'umuntu wakijijwe basinziriye mu bitotsi hanyuma Paul akababwira ngo ye usinzire we ngo kanguka hari izindi degre utazageramo usinzire kuko bibiri ivuga igeranya usinzire nk'umuntu upfuye kuko bibiri yavuze ngo kanguka uzuke niko bibiri yatubwiye hariya mu Befeso gukanguka uzuke mu yandi magambo umuntu wakijijwe ariko usinziriye ameze nk'utarakijijwe ameze nk'umuntu upfuye Imana rero yije ikamukangura nibyo nakwita ububyutse ububyutse ni ugukora kw'Imana hari amatexte menshi ya Bibiliya iyo dushaka kuvuga ububyutse umuntu ashobora gukoresha irikunda kuza vuba ni Ezekiel 37 Bibiliya iravuga ngo ukuboko k'Uwiteka kwanjeho ngo kurangije ngo kuranterura ngo kunjyana mu magufa yumye noneho kurabaza mwumva ukuboko k'Uwiteka ni umwuka wera kurabaza kutese aya mavugufa yakongera akabaho see the response aravuga ngo ni wowe ubizi mwami noneho ijwi riva kuri uko kuboko k'Uwiteka Uwiteka aravuga ngo yahanurire noneho yahanuriye ngo avame ingabo reka mbivuge gutya ijambo rya mbere bibiliya iratubwiye ngo ukuboko k'Uwiteka kwaranteruye kuraza kurambwira ngo mbese amagufa yabaho in other words harimo ikiganiro hagati y'umwana w'umuntu ari we Ezekiel ndetse n'umwuka w'Imana ububyutse ni igihe icyambere kiza n'ububyutse ni igihe abana b'abantu buzuye umwuka bakiriye Yesu umwami n'umukiza bibagirwa gusaba imireti n'amandazi bakibagirwa gusaba iby'iyi si binejeje umubiri bagakopera n'umwuka bakavuga ngo umwuka ni wowe ubizi hariya harimo ikiganiro umwuka ntabwo ujya uzana ububyutse hatarabaho ikiganiro n'abantu icya kabiri umwuka uzana ububyutse iyo abantu bemeye guhanura nk'uko umwuka avuga which is to communicate the gospel without compromise hariho abantu benshi bariho baravuga ubutumwa I am sorry kubivuga gutyo ariko ubutumwa buzana ububyutse ntabwo ari ubwo turiho turumva rimwe na rimwe abakera abasore bake bo mu bubyutse bakizwaga bifuza kujya mu ijuru abubu bakizwa bashaka kujya muri Amerika amasezerano baryamyeho ni kujya muri Amerika abakera basore b'imigenda bakizwaga bifuza kujya reka mvuge ngo kwihana ibyaha babirangiza ubu bakizwa bisabira umugisha abakera bakizwaga bashaka kuzura umwuka n'ikimenyetso cyo kuvuga ku ndimi no guhanura no kuganirizwa no kuyoborwa n'uwo mwuka abubu basaba promosiyo na like na Facebook abakera buzuraga umwuka bafite inyota bavuga ngo mwami ese watwongerera abakizwa nandiyo ndabara inshuro mu byakozwe n'intumwa bavugaga umubare ngo bongereye abakizwa nabaza inshuro zirindwi
babaraga umubare w'abakizwa. Like to say the itorero rero rirakura by 10%, 20% or 1000%. Ariko twe ntitubara abakizwa, tubara umubare w'ibiterane twakoze. Abakera baba bavuga twongerera abakizwa mwami, twongerera abakizwa. Ariko twe turifuza ngo imodoka ziyongere mu nzu nako mu rugo zibyagire nk'inyana zinezerwe. I mean, I think we need to, something need to change. Ni koje mumbabarire ntimunyumve nabi barokore. Imana irifuza kuduha umugisha. Yego. Kandi umugisha Imana itanga bibiravuga ngo uzana ubukire ntiyongera kumubabara. Amen. Ariko ubutumwa bwiza butwigisha umugisha ntibukwiriye kuza ngo bunakureho ubutumwa bwiza butwihanisha. Ubutumwa bwiza butuma tusohoka ngo tuzane benshi kuri Kristo.